tukagenda tugenda ingingo ku yindi noneho yego Riderman Riders zo arimo igisumize umwe mu bantu bakora cyane ariko kugira ngo ikintu kitwa promotion asa nuwabaye agishyira hasi impamvu ariko Riderman yagaragaje kitangaza makuru ryabaye ikintu cyane itero mugongo hip hop bagira barananirwa we rera ubona kashimbaraga mu ma social media ibitaramo naka oya na social media nagazishyira imbaraga kuko urego ushora no gukora promotion rego utageze no kuri zo radio nizo tangaza makuru wabikoreye kuri TikTok wabikoreye kuri Instagram ugakora ama challenge harimo uburyo ariko bwishyize mu mazina bitarinze kujya guca mu oya naga ngongaza ikoreshe bwira aba petite influencers kuri za TikTok ba gukorera umacharenge none se biramuye umutoro kandi ahora mu kazi ahora nakazi ako kazi ariko ahora nakazi none se ahora nakazi ari muri apera imukorera agitira mu kintu utari wabona ako kazi ako kazi wabona ungana n'imbaraga akore none se arwana n'ibyo kujya kesha kundi mu gihe ninde muntu wanzisha na muri none se hari cyane yabuze weza na se kandi ari muri mbaka stade zo bundi iyo promotion uvuga bayifite bari bahari se hari ibintu utazitiranya ibintu hari igihe umuntu ashobora mu Rwanda reka tujye dutandushyira abantu tuzicara umutumwe dukore iki kiganiro ari nko ku cyumweru tubanze tumenye ngo ese buri muhanzi uboneka mu bitaramo byinshi nuko ari akunzwe akenewe cyangwa se nuko ari ucira make ari naho uza kwisubiza kuvuga ngo Riderman akeneye promotion kandi ahora na kazi ako kazi ko ahora na kazi ako kazi akari gutuzi turatandukanye iki gitaramo kinini wari wamuburamukanye cyatewe na bubu ngahanyuma sikube kibubu n'icyo gitaramo cya leta wari wamubura muri mu Africa n'icyo gitaramo cya leta wari wamubura mu Africa harimo bangahe harimo banga bindi mu gihe bose se gusa utaje tahitwe mu kagombye none se harimo ba yarari mu ntare marazan kataka so mu ntara yarama zi yari mu isiza na utrich mu ntara my brother sore ida manere mu hanze mu Rwanda none bitera kubona mu Rwanda utarabonetse kuri line up bize rimba na Kendrick Lamar none se abanze wayo nyiri bangahe abo bangahe ko kucubakira mu cyego ngo nta numwe wabonetse hanumwe wabonetse Riderman ni umbwiye ngo Riderman yari kuzaba hariya ntago ari wapimira Rwanda ngo zari Riderman hada wapimira Rwanda ngo zari Riderman none sara mu kuri Rwanda ngo zari Riderman ahantu hari abanzi batatu gusa none sa mundi bitamo warimo wabahari ntago ari kamara none sa ni kamara none sa ni kamara ko Riderman wari mu bitaramo byose cyo mu Rwanda uwo muntu ushaka ko atorana akazi mu bitaramo yari arimo aririmba muri aperi bayihigihemba igitaramo gikomeye cyane ko rimwe mu mwaka kirabaye yarahari hari igitaramo avuye mu ntara kuzenguruka intara ibaza amafaranga ya RBC nta nawe na buriya burungu rwa mu Afurika buriya burungu nyine nimba ndakubwira n'umwe mu bantu bagiye gitaramo bifatika buriya burungu rwa mu Afurika buriya n'amafaranga ya RBC bigutwaye nari ndimo nkumvisha ngo Riderman kudakora promotion ya isoko rye none se wari wabona ko ndi ngakora mwikeze ahubwo isoko ari ibyo mwumve kwa ari byo bimwe muri performance na bya ririmba indirimbo zo yana ari wa kumwumva reka kumwumva twese kumwumva ari byo bimwe bya performance indirimbo zo 2024 bitaramo byose ariko ari cyajyana n'abafana ariko ari ririmba za gihe ajyana n'abafana natera cyo muzamu najyana ari bizarya natera pri pri murajyana none se ni ngombwa none se ni ndabanze dufa mu Rwanda umwe makumyabiri afite indirimbo zikunze nko byarimeze ko ari amaduzi makumyabiri na kane ajya kuba promosiyo iza 2023 kiriya gerageza zari nyiya krema mwakundaga umuziki kuko muracyakunda umuziki mukunda ibigezweho ariko murafata murafata se mu ngumu kamaraho umwaka w'umuvuga nta ndirimbo ziba zihari murafata bureza na kicije mutu bakamara umwaka mubavuga uragira ngo Riderman akore kirisi ya mu mwaka 2024 ntabwo wafata kirisi na yo mara bashyira
Sibyo ndetse biranamuhira atwara gumaguma icyo gihe radio zarinye byari byo aramworoheraga nk'umustar kugira gamenyekanishe ibintu bye kabone niyo wa gutaje no kuri radio ariko kabuze ngo mfite pundit kuri radio mfite venkeri kuri radio mu majepfo mfite kanaka kuri ama radio abantu bagakorana igihangano cyaba bakakigeza ku banyarwanda aka kanya siko bikimeze wo inzira ya promotion ni kuri radio izazi ni 2013 ni kinya televiziyo imwe y'igihugu sibyo aka kanya promotion zibere kuma TikTok kuma challenge zibere kuma Instagram zibere kuma Twitter zibere kuma zini social media nyinshi zigiye zitandukanye the same na YouTube bari n'uburyo ki uri wishyura bakari kumanda video ya ibyo byose ni ibintu ashobora gukora yicariye mu rugo bitamusabye ngo araza kuri radio ku ISIBO ni nayo mpamvu twero mu kiganiro cyacu mu abantu bajye banabona ko nta mutumirwa tugira nta no tuba dukeneye ariko niba Riderman ashobora kwicara mu nzu we agakomunika ba Jojo Breezy agakomunika Decoder kuri Instagram agakomunika nande hanyuma iyo promotion igakorwa ibihangano byo byo muri 2023 kuko ngo aratera abantu bakamwikiriza atendimbo zo muri 2023 ariko ajyana n'abazitere ha abo yajyanye nabo rero ni generation y'izo ndirimbo hanyuma se generation ya Madrid n'ibikije atabibaha uko byagenda akanya useye ikinyarwanda cy'umuhanda ntago yakumbwa aka kanya uzi ntago yajyana n'uwe of course sinumuntu none se album sinumuntu ukoresha TikTok cyane ariko muri ino minsi narimaze iminsi ndimo ndi kuri TikTok cyane aba uyu mujama witwa Nessa na Bitkira barimo baraca ibintu kuri TikTok none se uyu zo trap yaje gute aha ureba uyu mupetizo rimwe zo trap yaje gute none se Rider zo trap Riderman se na urumuri kuri TikTok giti cye nta management nta cyari wenyine uragira ngo abone umwanya wo kuzana n'umuziki kwa indirimbo umwanya w'umuryango abone n'umwanya w'ibyo bintu byanyu cy'amarosi none se cyise ko arabireka kandi none se frisi none se nta bahe indirimbo none se nta cyari nta cyari wabuze indirimbo za Riderman ntabwo zifite none se mu gihe cyose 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 none se mu
Indirimbo bavuga ngo abantu bafite papers mu kazi ntabahari nibyo nyine mu kazi ntabahari muri se muri we erega kazi none ntabahari ariko kazi kuri TikTok kazi kuri channel ntabuza kuzabona akazi batandukanye kazi na niba arakora akabona kazi TikTok amaza ajya kugwana n'isoko ya TikTok reka nkubaze nta muntu ushaka twese tuziranyeho udashobora kubura mu gitaramo cya mushyo muko byagenda kose uhungu wa abo abana nsubiza biri arahari cyane aho hari arahari bicende bisuzi buretse gato nta muntu uzi udashobora kubura mu bitaramo bya intore uko byagenda intore please arahari kose nta muntu uzi unazi n'ubu wanashizemo udashobora kubura mu bitaramo no mu bikorwa bya ministere uko byagenda kose none se nta muntu uzi uhitinga uri ku za TikTok udafite akazi nakam yego utunzwe n'amafaranga y'aba diaspora n'amafaranga y'icyo urungurungu twubuga yego none uragera Riderman ajya ku Rwanda none se wowe uri mu batanga y'ingero bari hehe uri tere bari mu bitaramo reka mwereke bari hehe kuri tere mu kuvuga abantu ameze neza n'uwo muntu ufite bari hehe uwo muntu udafite amafaranga abo bantu uvuga bari kuri TikTok ntabwo kuri press radio muzahabasanga nta muntu wabakazi rwose bajya kuri inzu bakaririmba iki kora Riderman indirimbo zo kwa abantu ibyo TikTok nyine ujya babiri Riderman n'umuhanzi urenze urabikiriza bro n'umuhanzi ure naga nta nubwo akagumye no kuri hip hop rwose aracyakora aracyana rega Legend buri nesubiza ni nyuma abantu n'abantu bakomeza yes ugomba kuba umuntu akiriho ariko bari ni batugomba guha respect umuntu wakoze imyaka 20 hip hop abakwiriye indabo akiriho yo ni respect ayikwiye ariko iyo title se iza bigezehe izi gihe umuntu yatangiye kuvuga ngo reka nikorere nka Norris nye ni kwa karimbo kamwe mu gihe runaka Norris kandi ari kuduha marubam inzora Norris rigara cyakora maze imyaka ingana ni mwaka ushize inzora inzora ni mwaka ushize 2023 oya ni ya 2022 none se ubwo album mu myaka ushize ni nkeya ndio hasotse izindi zingana zabandeze ari mizabwiza reka bwiza ari mu mwaka wa kabiri ntabwo ugomba gukora kuri TikTok ntarengwa Norris mu myaka 16 agira ngo akore nk'uburyo bwa Atanze yaherukaga ku muryango Atanze ariko yarasohotse yayisohoye ubu yarukaga na 19 none imyaka 5 urumva ari imyaka 19 ariko buri mwaka murashaka album oya nta album babwiza n'umwaka wa kabiri bari bafite gatanu ndagatuvuza album niba ni mwiza tuno ni album ya mbere uragira ngo umwanzi wo kumuyam ni album ya mbere yarakoze ni album ya mbere yindi kwaza cyo kwa album saruka album ryari mwaka ushize none se uno mwaka ari yafite ntago rwumwe ari wiga none se nyine uno mwaka wari warangiye nagira ngo mwumvise nta yari gutegura ariko nta yari gutegura ibyo bigeze mu hagati ndabiza gize mu hagati nta na album yasohoye ryari uzigero cya album oya ntago ari umwaka ari mara tegura yake naje mara ari ku album 2024 na nimbere yaguma mu rugo ari mara tegura yindi nawe ntago ari rwumwe ari buri mwaka tugenda no tegura niba utrafite inzora 2022 murumva ko ari uko atagize mama butera mu myaka 16 agikora ameze neza abo bose muri kuvuga imyaka 15 bazaba gihari hari ikintu wavuze abo bose muri kuvuga ngo umwaka ngo rwo mu rugo mu myaka 16 kuki mutubaho umuntu oya seri ni wa mwubahutse abo bose uvuga baje bamureba none se uvuze se bavuze ngo akarimbo kamwe nka butera ugapfobye album ikori no ba wa ikibenda niho ba wa ikibenda iri wa bahanzi Ibikomere bajya kura ujya kuri cyano yo reka tekora 40 ariko ni nyinshi ariko ni nyinshi reka tuvuge ko ari nyinshi ariko ni nyinshi ariko ujya kureba najya kureba streams zayo cyangwa se uko zicurana ahubwo izizwi ni zingahe iza performing muri utwo tuzi twose pundi tari kutubwira ni zingahe ariko ntabwo afite icyo cya playlist
Ni umuntu yamara imyaka 20 apa funga. Ureje hari cyo afite cyaperi. Cyo afite cyaperi. Uko gerari. Ikizimbo zitinga naga arizo nziza zibazari. Ni kuvugwa cyane. Se hitini uyanze se. Hitini zivugwa cyane. Ndizimbo akora nimbi. No sivugwe. None se. Ndizimbo zazitari hiti wakabari hiti cyo nice kana afite spirit abaha. None se ubitamo naberetse bijyamo gute. Ko naberetse ko nayo mutaba atari muraki. Nizina. Na muntu uzina. Ko nazivazina abo kuki Disuri nyuma. Disuri nyuma gute? Disuri nyuma ziri disuri nyuma. Kuchiri wala on top. Kuchiri wala on top. Kuchiri wala on top. Kumyaka 20 muri kwa kunyarwanda. Bibiri kane bibiri makumyabiri na kane. Ziri ya cumi bibiri mu muziki. Kuchiri wala on top. Kuchiri wala on top. Kuchiri wala on top. Rw'abahanzi bari on top. Batanu. Muri 2023 2024 batanu bari on top ndahera kuri rw'abanzane on top gute rero kugira indimo z'ibitaramo kuvuga cyane bwetse gato bakoze indirimbo bagakora inkuru sibyo bakitabira n'ibitaramo bikomeye nimero ya mbere byabereye mu Rwanda nimero ya mbere ndashyiraho The Ben Why? Top 5 y'abahanzi batanu bari on top uti on top niki bakoze indirimbo cyo ni kimwe bagakora inkuru kabiri bagakora ibitaramo gatatu uri kubyumva bagakora donc bagakora na hit guhera ryari kugeza ryari 2023 2024 guhera mu kwa gatandatu umwaka ushize kugeza umwaka uko gatatu ubwo nashyizeho The Ben nimero ya mbere nimero ya kabiri nshyiraho Bukus Merodi n'abandi waje kutubwira kuri WhatsApp nimero ya gatatu ndashyiraho Platini nimero ya kane ndashyiraho Riderman uhora on top ku bitaramo n'indirimbo za n'amakorabo kuko afite n'indirimbo na B-Face w'i Burundi nimudashaka kuba mwebwe mubikurikira njyewe nkurikira umuziki ntabwo bisaba kuvuga ngo indirimbo nasangana hose muri kuyumva kugira amenye ko ikunzwe Riderman indirimbo yewe na B-Face urayizi none se ntago ari hit ubu ngubu wakubwira ngo ntago ari hit wakubwira pasiki zito indirimbo ya Riderman na B-Face ntago ari hit mu karere ndayizi yakoze kumara hitwa Rose Bigani ni hit kerema urayizi ni none se fenkari nayizi Lode diga ni tu mukare. Mwebwe nako mukunda hip hop muri abagambani ba hip hop. Mwebwe mukunda inana bana kuko muzanga abantu bo mu rugo bazumva mu muri muri PC. Ahantu hose nyine. Urumva. Izo ndirimbo rero zitandukanye. Zitandukanye n'indirimbo. Za Lode diga. Indirimbo zitwa injangwe uzasanga zizwi n'abahanga mu muziki gusa nari nimba mbanza gukora indirimbo nari namara kuririmba magana mwe ntabwo mukunda umuziki ntabwo mukunda umuziki reka mbagutondekere nakubwiye The Ben nimero ya mbere Bruce Melody nimero ya kabiri Riderman nimero gatatu nimero ya kane ndashyiraho Bushari Bushari ya gatanu namwe nkamushyiraho Bushari se Bushari yakoze iki nta gitaramo ntamubonyemo yakoze amakorabo akora inkuru nta gitaramo ntamubonye no kuri social media kandi aratendinga cyane uzamusanga Bushari ntago ajya avaho ahoraho Riderman se ugendeye kuki afite amakorabo na ba B-Face kuko yagira menshi indirimbo imwe iraje mu karere aciyagaye ngo ko kuvanaho Sagaye na B-Face n'abanzi b'Urundi ntago nyemera kuko wari uhari oya ntago wari gukunda hip hop ushobora wanga hip hop Nene zeno mkandre wumba wanya makuru banga hipo Ni wewe mbeni Kadesha ya kako Indirimbo zijirawo zimenera Ni wewe mbeni Ni wewe mbeni kuri tiktok Nasa mwana peri wajia kuri tiktok Ujia na mbeni Ya tukentu wa shaki indirimbo Kwa na challenge Abanga wa rimbo mujinya Ujini tu shaka Na kubi Aba anzi ni utuwe jenda na Ndete tuwane tugene Inja angwe ntabwo ushaka kuyimenya kandi ni shyashya afite EP turashaka hit n'umwe mu baraperi n'umwe mu baraperi turashaka hit n'izi hit z'indirimbo
Erega yesi nje ugena hit. Nyine. Ariko cyemenye indirimbo. Ariko umenye umenye namwe simwe mugena hit. Kuko indirimbo. Wumva ko indirimbo mu bantu bakunda umuziki babazi. Ugenda ku cyo cyo. Ni ibintu bitatu gusa. Abantu bakunda iyo jari yo muziki yo bayizi. Murabizi neza ko dufite abahanzi ba Kevin ba Zotrap bakunzwe n'abantu babo itangazamakuru badashaka kubumvisha abantu. Aka kanya ryarabayobotse. Babushari baje nta muntu ushaka kumva bari kumbuga nkoranyambaga. None zakakanya nuri kumbwira ngo ubushara rero kiki kanafite amakora yariyunze na betray bagiye kukiburayi afite indirimbo by'abahanzi afite indirimbo na ba Juno na ba Kivumbi afite amakora na Yago urumva iriya ya Yago yari kujyamo ariye wese afite na Noza Isnova 5 Yago kutamushyizemo wowe uraza kumbwira wowe nakubwiye abanje Yago ko yakoze Yago yari upcoming nago yari yashinga imizi ubu ngubu muno mwaka azaza mayo yari upcoming yari upcoming man eh ushano kukora ushano kukora album 20 upcoming oh yabaye eh yari urabizi kafite na award upcoming artist muri sango na muziki best new artist no muri sinzi nande bayimuhaye urumva rose giye na ugiye guhakana izo achievement na kasimba afite mu upcoming artist navuza abashinga imizi bakoze inkuru bagakora amakora bo bagakora ibitaramo si bitatu wambiye yakoze izi inkuru yakoze inkuru Riderman nta kwezi zamubonamo atagaragara itangazamakuru icyo sinzi nimba ukizi uretse inkuru kuvuga ngo indirimbo EP none se ahubwo icyo itinkuru ni iki naba ndi kwibeshya nshobora kuba ndi kuvuga nabi ejo ndetse wari muratubwira ngo Melody ahora on top ukakora ama headlines none se Riderman mu bigize umuhanzi ko agomba kuba harimo n'inkuru none se Riderman ni ryari wamubuze Clement ko nawe umari giye kuno bihanda nyine kutubwira nk'inyu nkuru nyine ushaka izo nkuru nta trend inzi ya Kendrick Lamar azan Riderman ari mu banze oya ari mu banze ko bica bakaganira badafite phone batarufata amafoto ari igendera iyo se si inkuru cyane aho baje tuye imbere cyabaye ubuze twabuze ifoto twabonye umvara kandi rero iki cyabaye nese muri twazanitse no kugira twazanitse nje nabushye yaje ari byo nabushye yaje we yari yashize inyota ntago ari ikibazo cyo cyafashe yari bagiye yahe mutse yari yanywe amata menshi biba ngombwa ko umwanya ubura ubwo nababwiye abanjye batanu namwe murambwira abanjye nababwiye The Ben mbabwira Bruce mbabwira Bushari mbabwira Riderman mbabwiye wa gatanu n'indi na Platin batanu Platin Clement okay. Wawe nawe reba abanjye nashyiraho umwanya wa mbere The Ben wa kabiri Melody turabyemera uwa gatatu nkashyiraho umuntu witwa Yago Yago yakoze ibitaramo wabwiye ikintu kitwa ibitaramo ariteguriye iki cyose cyagenze uko cyagenze bangaye cyagenze neza bangaye none se umuntu ajya tegura isabukuru avuga ngo yatewe igitaramo yinde cyagenze mu cyari kugira ngo kumvikane ko wagiye kwisi ibyo se ni ese ni inkuru yitse itabinguruse yanamurimo yakoze indi inkuru akora n'indirimbo cyakwanira none uvuze inkuru nabyumva n'indirimbo ariko nta bitaramo bitaramo kimwe wambwiye ibitaramo byinshi ni ikiwe yagiye muri Uganda ni kimwe sa bukuru yagiye muri Uganda kwanze kiriya ni celebration yagiye ni bugande muri Uganda kare nawe urimo ni bugande tuza yago twa ngo iki utuye muri Uganda aha tuza ngewe naganiriye n'umugande arambira ati sebo ndamubwira ni karanyo tifunda twa Ndabwira hite shanu za yego mwaka ushize. Ariko nanugagerera umwe n'umuvuge no. Oya hite ushaka kunde mangatanya. Bahanzi abakuriye shanu. Katugize kuri yabo. Ni ya nona hawe ushaka kumbesha. Katugize kuri kabiri kuri rata. Gatatu. Uri kubyumva? Suwe juste si. Oya ngaba. Ni ya hera yo. Nago bazibyama. Yitwa gute? Habaye ibitangaza. Hera kuri Teresa. Gote oh Teresa ahubwo se yago ya ahubwo ndetse n'ihindu nimero nimero ya mbere ku mwanya wa mbere nimero kabiri ndajurira urutonde rwa mbere rw'abahanzi bakoze hit bagakora inkuru n'ibitaramo bagakora n'ibitaramo aho ngaho uvuze umuhanzi ufite ibintu udafite ibitaramo samo kimwe gusa wakoze ibitaramo ari umeze yakoze yakoreye muri Uganda kugera nimba ari byo ndavuga icumi yakoze bingo Melody amaze isi yirukanga mu bitaramo yagiye muri Jingle Ball muri Amerika yagiye muri muri Afurika muri Tracy yaririmbye muri Mutini wacu na muzika Tracy yagika The Ben yagiye Bujumbura ibitaramo bibiri VIP nicyo muri mu baturage gisanzwe
yagiye muri Canada muri Youth Convention Center, yagiye i Kampala i Rugogo muri Comedy Store ya Alex Muhange. Ibyo birahagije. Yagiye Bushari we nta wikira madafite igitaramo. Bushari we fite jinshi. Nta weekend nzi Bushari adafite igitaramo. N'ikimenyimenyi no kwa gatanu tuvuye. Yari maratarama na Bitray ejo kwa gatatu tarajiburanye hano kakira sakabari yahavuye yagukora uvuze nka kabari Uganda twa twa Uganda tutanuka nuko mu Rwanda Tuwa hanuko yari yanze kuyikora yayikoze nyuma yayikoze nyuma yase kuyikora mbere yayikoze hanze yayikoze mbere zahanga y'Uganda bizwa yayikoze mbere twagiye undi mwanzo wa kabiri wa gatatu je wa mbere mushizeho yago kunywa ibitaramo na kugeko na juriye nje umuntu wa kabiri yago wa kabiri nkamugiza The Ben kuko yujuje ikibuga kiburundi nawe kimahanga uwa gatatu nkamugira Melody wa kane kuko yabikore muri Amerika akagenda yambaye n'idarapo ry'u Rwanda uwa kane nkamugira ayo ni amata mzanira nanjye ntayahari ariko z'umuntu azanywa amata bigende uwa kane nkamugira umuntu witwa ekano witwa Chris Easy kubera iki kubera ko ibyo byose yarabikoze ufashe platini wakoze arubama kamara umwaka batunze umuntu murabura umuntu umwe wishaka kunyihutisha kandi uretse ko none namushyiramo we kutamushyizemo njewe namushyize Venke navuze bana gatanu bivugira oya navuze platini uretse gato Venke na uretse gato nyine wavuze The Ben uvuga Melody uvuga Riderman uvuga Bushari na platini batanu navuze sawa abo nabawe rero nange wimvugira bana none se ko ibintu wavuze ni ubyujuje indese ni ubitaramo indirimbo inkuru yamaze igihe inkuru yego baze nkubaze umuntu witwa Kenisoro nta nkuru yakoze yarayikoze none se niba yarayikoze kwerekeza ataza ku rugo rutonde ko yakoze n'ibitaramo muri za Canada na hehe none se platini ntiyageze Amerika na za Canada akora n'itaramo ibyo bikuri inkuru ya DNA ariko twavuze muri za ruta DNA kumara gushyushya umuki twavuze abanzi batatu